ubwo ni ukuvuga ngo kugeza kuri urwo rugero rwo kwambara ubusa ntibakorwe n'isoni kutagira imyaka yo kurama ifite herezo byari igihe cyitwa ubuziranenge imana ikabaganiriza itababona iki ese nta burenganzira ubwo bari bahawe wo gukora imibonano mpuzabitsina urabizi ko kubyara babyariye mu cyaha babyaye nyuma yuko bamaze gukurikira babyariye mu cyaha muri ya myaka 900 noneho rero arushaho gukora ibyaha imana yari yamugeneye ngo yibaze imusubize mu buziranenge arushaho kongera gukora ibyaha iyo myaka 900 rero kwagira ngo bayibazemo yari ihagije pe tonde rw'ingaruka y'icyaha icya mbere ni isoni icya kabiri ni ukunuka icya gatatu ni indwara icya kane ni inzara icya gatanu ni intambara kugira ngo babyare bororoke nuko umuntu yari kuja arongora mushiki we bavukana mushiki we bavukana mu isi yose twakoze ikiganiro aho wagaragaje ko abamarayika batarongora batabyara badashaka kari imyuka ari bimwe by'umwuka ari abantu bamaze imisi bari kutwandikira ngo ese kwavuze gutyo bagata bajya mu itangiriro cy'ejo cya gatandatu abamarayika baje kuryamana n'abana b'abantu bakanabyara za ntwari za kera abadayimoni baje kuryamana n'ikiremwa muntu kuko imana irabyemera ko baryama n'ikiremwa muntu icya kabiri ese ubundi abamarayika kari imiyaga nk'uko birivuga marayika ahinduka umuntu gute kugeza ko agira igitsina nk'icy'umuntu akaza kuryamana n'umuntu dusobanura ahantu kuko confusion ahantu ituruka ni aho ngaho ngabana b'imana babonye abana b'abantu ko ari beza ngo batoranyamo uwo bashaka barerya barongora bituma imana ibabana bakavuga ngo rungu ni ba badayimoni bamanukanye na satani kandi ikintu cyo kubyara mu buryo bw'umubiri w'umuntu ntabwo abantu badahuje kromozome babyarana ni ukuvuga ngo kugira ngo intangango n'intangangabo zivuke ni uko umugabo yohereza igice n'umugore akohereza igice bigahinduka umuntu kuko bombi ari abantu ariko marayika ntabwo aremwe muri za kromozome ntabwo rero abamarayika bagira kromozome kuko batagira umubiri w'abantu burya ntabwo ubwenge bw'abakera tubufite icyo dufite ni ubwenge bwo gukora ibyaha muri iyi minsi tubarusha uburiganya haba ku burebure baragabanutse haba ku mbaraga yaragabanutse haba no ku bwenge uko ibyaha birushaho kwiyongera iby'imana yaturemanye biraducika nuko imyaka 900 yo kurama imana yari yageneye umuntu imana yabonye ko kurama uyibabaza itabyishimiye ubwira ngo ati mbabaza ariko mu gihe kigufi ibyo mbwiraga abantu navuga nti mwitonde mwubaha imana kuko imana ifite ubushobozi iyakuye ku gihe cy'inteka ryose igashyira kuri 900 igakora kuri 900 igashyira ku 120 igakora ku 120 igashyira kuri 70 yadushyira kuri 20 kandi bigashoboka nubwo itabivuze ariko umuntu akarongora afite imyaka 8 agasaza afite 16 ibyo nabyo byabaho ibyo ntibizagerwaho abantu ntibakomeza gukora ibyaha rero na 70 ni myinshi izayigabanya kuko agasuzuguro k'abantu niko gatuma imana igabanya imyaka yo kurama burira mibabura yimazemo imyaka arongera amaririndwa rwaye bishuti ubwo ni 14 kongeraho 62 ibaye 76 none yo kuri iyo yaragezeho kubwo gushimisha imana anesheje ingwi mwongera 140 kuyo yari afite yanditswe hariya muri yobo igice cya 42 ku murongo wa 16 kubera ko yayishimishije urabona ko mu bituma abantu barama birimo no kubaha imana mu bituma abantu bapfa vuba birimo no gusuzugura imana imbaraga zo mu mugore ziganza izo mu mugabo kuva kuri eva zaganjiza adamu kuva kuri sara zaganjiza aburahamu kuva kuri rasheli zaganjiza yakobo kuva kuri esteri zaganjiza ashwerusi kuva kuri delila zaganjiza samusoni amahoro y'Imana kandi shuti mukundwa muvandimwe wowe ukurikira ibiganiro bitambuka kuri AYALONI TV shakiro ry'ubutumwa bw'ubwami bw'Imana ubwaneza huri kandi Imana iguhere umugisha mu byukora turashimira Imana kubwo uyu mwanya ngiye kuduha kugira ngo tugaruke kuri kamera ya AYALONI TV tugwaye ikaze rero muri iki kiganiro menya nibi aho tugiye gukomeza kunyigisho zirebana na doctrine kugira ngo twaturi kwiga kuri ku ngingo 10 zigize doctrine aho twagira ngo turebe ibintu bishobora gutuma umuntu atongera guhungabanywa n'imiyaga n'imiraba y'imyigishirize y'uburyo bwose buturuka mu bantu bagiye bashinga amadini amatorero yabo bitewe n'inyungu zabo rero tumaze igihe turi kwiga izi nyigisho kugira ngo abantu bamara kumva neza izi nyigisho be kuzongera kugira ikibazo kirebana n'imyizerere barimo none abandi nabo barebe niba imyizere barimo ariyo ya nyayo
Mani gumugisha rero kuba gufata umwanya wawe ukabana natwe. Turagusaba ngo ukimara kumva ikiganiro uhite ugisharingira inshuti zawe n'abavandimwe kugira ngo ubutumwa bwiza bukomeze kwamara. Turagarutse rero na pasa amazi bire nkuko bisanzwe. Reka tumuhe ikaze hanyuma dusuhuze adusengere twinjiye mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Karibu pasti. Murakoze. Mana turagushimiye, turaguhimbaje. Gize neza igitondo cyiza uduhaye itariki ya none kubw'ubuntu bwawe. Ntabwo twari tubiza ariko uratwemereye kugira ngo dusangire ijambo ryawe. Niwe wabishatse, ntabwo ari ku bwacu. Abateze amatwi bose bagiye gukurikira nyagasani inyigisho, ndakwingize kugira ngo ubafashe ubane nabo. Buri wese umuha amatwi y'umutima kugira ngo abashe kugira icyo atarura cyabasha guhaza ubugingo bwe, haba mu Rwanda, haba mu bindi bihugu byose no mu mahanga. Abo bose ijambo ryawe ribashe kubahindura kugira ngo bose bitwe abigishwa bawe. Mu izina rya Yesu, amena. Pasi tubahaye ikaze rero cyane kuri Ayaloni nubwo musanzwe muhisanga. Hanyuma turagarutse mu ngingo zacu turi kwiga zirebana doctrine, aho twari tugeze ku ya nyuma ya cumi. Twari turi kwiga n'eskatolojia rya icyigisho cyerekeye iminsi ya nyuma ariyo eskatoloji. Aha, ngira ngo ubwo duheruka twari tugeze aho tutangiye kwiga ku bihe birindwi bikigize. Twari dutangiye kwiga ku bihe birindwi bikigize. Twaganiriye ko igihe cya mbere ari igihe cy'ubuziranenge, igihe cya kabiri ari igihe cy'umutimanama, igihe cya gatatu ari igihe cy'ubutegetsi bw'abantu, igihe cya kane ari igihe cy'amasezerano, igihe cya gatanu ari igihe cy'amategeko, igihe cya gatandatu ari cyo gihe cy'ubuntu tugezemo, noneho igihe giheruka ari cyo gihe cyo guturuka ku ngoma y'imyaka igihumbi kugeza ku ngoma y'iteka. Ubwo ni ingoma y'iteka. Ya uyu munsi rero tugiye gutangira no kwiga ibihe birindwi neza, kuko mbere twagiye tubicamo twirukanka. Turashaka guhera ku cya mbere. Kubera iki aka kantu wavuze ngo ni igihe cy'ubuziranenge ari cyo gihe cya mbere cy'igihe cya Adamu, ubwo buziranenge ni uwo bwoshatse kuvuga iki? Imana irema umuntu tucita ubuziranenge ko nta cyaha cyari cyakaje mu isi. Rira jambo ryanditswe mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa 20 na ga wa igice cya mbere umurongo wa 26 avuga ngo tureme umuntu ase natwe igira ishusho yacu. Ntabwo ari ugupfa gusa n'Imana nk'abantu bafite umubiri, ahubwo ni no kutagira icyaha ubuziranenge. Kandi Imana imaze kurema byose, umuntu niwe yaremwe ku munsi wa gatandatu. Igice cya mbere umurongo wa 31 aravuga ngo Imana irebya ibyo yaremwe byose nuko byari byiza cyane. Buragoroba, buracya, uwo ni umunsi wa gatandatu waherutse ku kurema kw'Imana. Ubwo ni ukuvuga ngo nta kibi cyariho. Ariko Abaroma noneho niyo haje kuzana icyo kibazo, havuga ngo icyashazwe mu isi n'umuntu umwe. Icyo gihe cy'ubuziranenge rero Adamu nta cyaha yagiraga. Imana imaze kurema Adamu yitwa Adamu n'igihe cyo kubatandukanya ngo ikuremo ishi na isha, nk'uko byanditswe hariya kuri page ya kabiri igice cya mbere amba de page hasi. Ishi isha, umugabo n'umugore niko yabaremye. Igice cya mbere umurongo wa 27 aravuga ngo umugabo n'umugore niko yabaremye. Bari abaziranenge batarashukwa. Hariya ku bice bibiri no n'umurongo wa 15 havuga ngo Uwiteka Imana ijana wa muntu imushira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. N'ingobyi nayo yari itagira inenge, ni ukuvuga ngo aho Imana yashize umuntu utagira inenge naho nahatagira inenge mu ngobyi ya Edeni hataraza mu icyaha. Ubwo ni ukuvuga ngo baje kwirukanwa nyuma, turabigeraho. Ariko bwo yitwaga ubuziranenge. Kandi Imana imaze kureba Adamu kugeza kugihe yakoreye icyaha, ntabwo birivuga imyaka yamaze. Ariko kuko yaremeye kuzarama iteka ryose, biragaragara ko cyari igihe kirekire. Umuntu uzabaho iteka ryose yabaye igihe kirekire atarakora icyaha, Imana ikabasura mu ngobyi ya Edeni ari abaziranenge basa nayo bemerewe gushikira ubwiza bwayo. Nicyo gihe bita igihe cy'ubuziranenge. Icyo gihe rero ntabwo bakigeneye imyaka,
ariko kigaragara ko nticagiraga icaha nyine cyari gihe ciza cy'ubuziranenge aho umuntu yagomba kurama imyaka yiteka ryose imana yaje kugabanuka nyuma imyaka ariko cyari gihe cy'iteka ryose cyari gihe cyo kurama iteka ryose cyari gihe cyo kuba mu munezero iteka ryose cyari gihe cyo kuba mu bwiza bw'Imana iteka ryose bakabona ibyo bakeneye byose ibyo kurya bakabona ibyo bakeneye byose ariko ijambo ry'Imana hariya muri tangiriro 2:25 batarakora icyaha ijambo ry'Imana ravuze ngo kugeza icyo gihe bari bambaye ubusa ntibakorwe n'isoni ubwo ni ukuvuga ngo kugeza kuri urwo rugero rwo kwambara ubusa ntibakorwe n'isoni kutagira imyaka yo kurama ifite herezo byari igihe cyitwa ubuziranenge Imana ikabaganiriza itabonaho ikizinga nicyo gihe nashatse kuvuga cabayeho mbere cyitwa igihe cy'ubuziranenge iyo myaka rero ntabwo bibiri yivuga kagivuga imyaka ariko habaye igihe kirekire badakora icyaha kubera iki wowe uvuga ko habaye igihe kirekire kandi nuko bari abantu bari baremeye kurama iteka ryose urumva niba umuntu ashobora kurongora afite imyaka 25 azarama imyaka 70 none ikaba yarabasezeranije Imana Adamu na Eva ko bakwiriye kubana abari bazarama iteka ryose igihe cyo kurongora cyari kuba ingahe nawe utekereje igihe cyo kurongora zari cyari cyakabaho pasi none Adamu na Eva bahawe uburenganzira bwo kubyara ngo bororoke bari kubyara si batarongoranye kandi Imana yabirangije ubwo yamumuhaga yaramumuhaye iravuga ngo umubyare mwororoke none kuva igihe bavukiye kugeza yabaremeye kugeza igihe cyo kugera igihe cyo kurongora urumva yabahaye igihe cyo kubaho igihe yabaganirizaga mu ngo bya Edeni icyo gihe rero igituma mvuga ngo ni kirekire nuko cyari kiri ku muntu uzarama iteka ryose ntawe mkivuze ngo ni imyaka ingahe oya nago ako kantu nkumvise neza yego nandi kubaza Adamu na Eva Adamu Imana yamu nkuko tubibona ko Imana yafashe urubavu rwe kamuremera mu mufasha umukwiri yego ikababwira ngo mubyare mwororoke muzuri isi ese nta burenganzira ubwo bari bahawe wo gukora imibonano mpuzabitsina bari babufite ariko hari isezerano bagombye kubahiriza ryo kuba mu buziranenge gusa ntibushwe barohejwe birapfa ariko ikimana yabashakaga ho bwari ubuziranenge urabizi ko kubyara babyariye mu cyaha babyaye nyuma yuko bamaze gukurikira babyariye mu cyaha ubwo se mbere ntago wabikoraga ibyaha oya mbere ntago bakoraga imibonano ndi kuvuga ngo babyariye mu cyaha bisobanura ngo ijambo ry'Imana ndavuga ngo Adamu atwita ku gice cya kane Eva inda babyara Kayini na Abeli bisobanura ngo kuko kubyara bitabaye ku gice cya kabiri n'icya gatatu babonanye nyuma y'icaha ubwo bakoze imibonano urabona niho avuga ngo atwitida aha ubwo icyo ni igihe cy'ubuziranenge kugeza igihe cy'icyaha uvuye kurema cyari igihe cy'ubuziranenge tujye ku gihe cya kabiri noneho igihe cya kabiri noneho rero Abaroma 5:12 haravuga ngo nk'uko bimeze bityo icyaha cyazanwe mu isi n'umuntu umwe cyaha kizana urupfu urupfu rugera ku bantu bose kuko bose bakoze icyaha ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana ravuga ngo amategeko atarabaho abanyabyaha bahozeho ariko ntawe icyaha cabarwagaho kuko nta tegeko ryari rihari nuvuga ngo itegeko niryo rigendana n'icyaha noneho rero Adamu azana icyaha mu isi azanye icyaha mu isi kizana urupfu rwa rupfu rugera ku bantu bose abantu bose bisobanura ngo abakomoka kuri Adamu bose bagize uruhare muri icyo cyaha nizo mpamvu ingaruka y'icyaha igomba kubakoraho kugira mu uruhare bisobanura ngo niba yaraririye kubyibusha umubiri we bigaragara ko yagaburiye n'abazamukomokaho kuko amaraso ye niyo yabyaye abavutse bose nico bazira nico bita icyaha cy'inkomoko cyaha niki cyatumye
kwinjira mu gihe cy'umutimanama. Icyaha nicyo cyatumye twinjira mu gihe cy'umutimanama. Imana imaze kudushiriraho noneho imyaka yo kurama itari iherezo. Urabona ko Imana yari ishaka ko turama iteka ryose, ariko ari uko tuyinejeje twubahirije isezerano ryayo. Ariko umwana w'umuntu amaze gukora icyaha, Imana none iravuga ngo kurama iteka ryose umbabaza simbishaka, ngiye kugabanya mw'imyaka 900. Nukora byiza nzagusubiza muri cya gihe cy'ubuziranenge bizaba. Noneho nizo mpamvu ab'urubyaro rwa Adamu urebye waramye imyaka myinshi ni Metusera. Yaramye imyaka 969. Jeredi aramye imyaka 962. Nowa yaramye imyaka 950. Adamu bwe yaramye imyaka 930. Urabona ko imyaka reference mbese y'urugero yo kurama yari imyaka 900. Iyo myaka rero kwari kugira ngo umwana w'umuntu atekereze. Imana yaremanye umuntu ubwenge, gutekereza, kumenya, noneho imuremana guhitamo, imuremana n'umudendezo. Ni ukuvuga ngo azashobore kwibwira ko yakora ibyiza, akanezeza Imana, akamenya n'igihombo cyabonetse mu gucumura, noneho yigarure akora ibyiza. Ntabwo ariko byagenze, ntabwo umwana w'umuntu yavuye mu byaha. Muri ya myaka 900 noneho rero arushaho gukora ibyaha, Imana yari yamugeneye ngo yibaze imusubize mu buziranenge, arushaho kongera gukora ibyaha. Noneho birasaga niryo jambo riheruka ryanditswe mu itangiriro 6:5 avuga ngo Imana yicuza none ahubwo icatumye mu muntu. Kwishuza kwa ntabwo ari ukwihana, ahubwo ni regre. Kubabazwa n'ibyo yakoze ko bitabaye byiza. Ntabwo Imana ari gupfukama ngo bayibabarire. Ijambo kwicuza mu Gifaransa bakoresha regre, kuregreta. Umwana abaye ikigoryi waramubyaye koko, wifuza ko akunezeza ariko ahinduka ikigoryi. Iyo myaka 900 rero kwagira ngo bayibazemo yari ihagije pe. Ariko barushaho gusaya mu byaha. Kayini amaze kwica Abeli kuko urupfu rwaje mu isi, kandi urutonde rw'ingaruka y'icyaha, icya mbere ni isoni, icya kabiri ni ukunuka, icya gatatu ni indwara, icya kane ni inzara, icya gatanu ni intambara, icya gatandatu ni urupfu, bibumbiye mu ngaruka y'icyaha. Ni ukuvuga ngo Kayini amaze kwica Abeli yari ingaruka y'icyaha, kandi mu isezerano ry'Imana kugira ngo babyare bororoke ni uko umuntu yari kuja arongora mushiki we bavukana, mushiki we bavukana. Kuko babyariye mu byaha bituma babyara ibihabane. Ni ukuvuga ngo Kayini yari kuba umuhungu, Abeli akaba umugore we, bikagenda bityo kugeza igihe bazasoza ibyari Imana yabageneye. Ariko kuko bavutse nyuma y'icyaha bavutse abahungu babiri. Kayini yakarongoye Abeli aba umuhungu, ahubwo ahitamo kumwica. Ariko Imana yari itaribagirwa isezerano ryayo, iravuga ngo ngiye guhoza amarira Adamu na Eva, mbashumbusha umwana wo gusimbuza Abeli witwa Seti. Noneho nzamwubakiraho urubyaro rwubaha Imana. Seti arongora mushiki we umukobwa wa Adamu na Eva, Kayini nawe arongora mushiki we umukobwa wa Adamu na Eva, noneho babyara barabyara. Imana ishaka guhemberera urubyaro ruyubaha kuri Seti ibita abana b'Imana. Iravuga ngo murinde ubusugire bwanyu mwe muri abana b'Imana. Kayini nawe kuko yari afite umutima w'ubugome w'ubwicanyi arabyara, ariko kuko kenshi ntabwo Imana yakwima byose kubw'ubugome bwa Kayini, sinzi uko byagenze birirema agira abana beza mu rubyaro rwe ruruta urwa bene nyina bakomoka kuri Adamu. Abyaye abakobwa barenza kuba beza ariko bafite umutima mubi. Hanyuma pasi tukira aho ngaho, reka ngira ikintu nkubaza. Yego. Iki ni ikibazo gikunze kubaho kigaruka, abantu bakagira iyo confusion muri iyo ngiye kuvuga kubirebana n'urubyaro rw'abana b'Imana n'abana b'abantu. Mu minsi yashize twakoze ikiganiro aho wagaragaje ko abamarayika batarongora, batabyara, badashaka, kuko ari imyuka, ari bimwe by'umwuka. Hari abantu bamaze iminsi bari kutwandikira ngo ese kwavuze gutyo, bagahita bajya mu itangiriro cy'igice cya gatandatu, kavuga ngo abamarayika baje kuryamana n'abana b'abantu bakanabyara za ntwari za kera.
arizo zabaye ibirangirire kubera iki wavuze ko batabyara kandi tubona ko amaze gusobanura uko ahantu abantu bakuna kwagira ikibazo kuba ngo abana b'Imana aba Yehova n'ubishye bavuga ngo ni abamarayika hari amadini menshi abivuga hari n'abantu bakuna kwifashisha ibitabo byanditse mu zindi ndimi bakagaragaza ngo ni abamarayika aribo babandi bamanutse bamanuka na Satani baje kuryamana n'abana b'abantu ese dayimoni kabita abadayimoni kuko n'abandi bamanuka na Satani abadayimoni baje kuryamana n'ikiremwa muntu kuko Imana irabyemera ko baryamana n'ikiremwa muntu cyo ni cyambe icya kabiri ese ubundi abamarayika ari imiyaga nkuko birivuga marayika ahinduka umuntu gute kugeza ko agira igitsina nk'icy'umuntu akaza kuryamana n'umuntu dusobanura ahantu kuko confusion ahantu turuka ni aho ngaho ngabana b'Imana babonye abana b'abantu ko ari beza ngo baturanyamo bo bashaka barya barongora bituma Imana ibabara bakavuga ngo rongo ni babadayimoni bamanukiye na Satani dusobanuye none kuko impamvu mbikubajije naho uvuze ngo abakomoka kuri seti biswa abana b'Imana abakomoka kuri Kayini bitwa abana b'abantu aho hantu injira ngo dusobanurire aho niho giye kwinjira ubundi gituma abantu bagira confusion kuko uvuze hari confusion koko hano muri Yohana igice cya 12:12 aravuga ngo ariko abamwembeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana tugiye gukomeza dusobanura iby'abana b'Imana kuko abantu bize mu buryo butandukanye kandi beretswe mu buryo butandukanye babyumva mu buryo n'ubundi butandukanye bamwe bavuga ko abana b'Imana ari abamarayika ariko itsinda rya mbere twavuze ko ari abamwemeye bakizera izina rye ari ryo torero abo ni abana b'Imana mu bana b'Imana bakabi niho hari impaka nyinshi bamwe bavuga ngo ni abamarayika abandi bakavuga ngo ni bariya bagereranya n'inyenyeri zakuruwe n'umurizo wa Satani bakamanuka ku isi mu byahishuwe 12 none akaba aribo baje kuraza abantu aho rero ntabwo abamarayika baryamanye n'abantu ngo babyare babantu b'intwari barebare bari birangirire aho niyo nshaka kugira ngo muhumve neza ntabwo abamarayika babyara abamarayika ntibapfa nibyo bindi badahuriyeho abantu barabyara kandi bagapfa abamarayika ntibabyara kandi ntibapfa ubwo bivuze ngo niba barabyaranye n'abantu abo bantu ntibagombaga gupfa ntabwo bagombeye gupfa kandi barapfuye kandi ikintu cyo kubyara mu buryo bw'umubiri w'umuntu ntabwo abantu badahuje kromosome babyarana ni ukuvuga ngo kugira ngo intangangabo zivuke ni uko umugabo yohereza igice n'umugore akohereza igice bigahinduka umuntu kuko bomba ari abantu ariko marayika ntabwo aremwe muri za kromosome iyo umugore yohereje 23 n'umugabo akohereza 23 nizo zihinduka karyotype y'umuntu noneho muzima ufite 46 nani kromosome ntabwo ari abamarayika bagira kromosome kuko batagira umubiri w'abantu ntabwo aribo baryamanye n'abantu ahubwo abandi bavuga ko abana b'Imana ari urubyaro rwa Seti kuko Imana yamuhaye Adamu na Eva kugira ngo imushumbushe umubabayo yari afite nyuma y'urupfu rwa Abeli noneho ishaka kumwubakiraho urubyaro rwayo Imana ibita abana b'Imana bana b'Imana nta handi urubyaro rwazaga gukomoka ngo rugwire nuko Adamu na Eva nubwo batavuze urubyaro rwa ariko bakomeje kubyara mu gihe cy'igihe cy'ibyaha ariko ubusabane n'Imana kuko byari bwarangiritse ntitwongera kumenya ngo babyaye bangahe ariko Kayini yarongoye mushiki we biragaragara na Seti arongora mushiki we abana ba Seti bagombye kurinda ubusugire bw'Imana bariyonona kuko abakobwa ba Kayini bagiraga umutima mubi kuko inkomoko yabo yari iy'ubugome abana bananirwa kurinda ubusugire bwabo babavogeramo barabarongora ija muri Yohana ngo batoranya mwabo barongoye noneho ubwo bagira urubyaro rukomoka ku bana b'Imana no kuri abakobwa ba Kayini nibo baje kwitwa abana b'abantu nundise paze tukiranga wone ikibazo mafite kubera iki bibiliya yongeyeho ngo nibo za ntware za kera ngo zibirangirire kandi biruka vuga ngo barabagabo banini barebare ni ukuvuga ngo kera mu gihe iminsi uko iminsi irushaho kugenda ikintu cyitwa degenerescence kugabanuka ku bice byose haba ku mbaraga ntabwo iz'abakera tuzifite haba ku gihagararo ntabwo igihagararo cy'abakera tugifite haba no ku bwenge burya ntabwo ubwenge bw'abakera tubufite icyo dufite ni ubwenge bwo gukora ibyaha muri iyi minsi tubarusha uburiganya ariko ifata nk'umwami Salomo bakakwereka nk'umwami Nebukadereza abantu batari barize amashuri runaka bakayobora igihugu
bakagitunganya Salomo agacimanza arusha abanyamategeko kubitunganya, ariko ari amashuri ye ugasanga ntasobanutse, habari bafite ubwenge buruta ubwa biki gihe. Noneho rero haba ku burebure baragabanutse, haba ku mbaraga yaragabanutse, haba no ku bwenge uko ibyaha birushaho kwiyongera, iby'Imana yaturemanye biraducika. Akaba niyo mpamvu bibiri bita ngo ni intwari za kera ngo abagabo barebare bari barebare kandi banini banini, kuko mu Samweli ya mbere hariya ku bice 17 bavuga ko Goliyati yageraga kude esheshatu, nuvuga ngo mikono esheshatu, ubwo burebure bwari ubw'abasore b'icyo gihe. Mikono ubwo bishatse kuvuga ko ari metero zingahe? Eshatu. Kuko kude ebyiri ni metero imwe, kude ebyiri imetero imwe, kude mukono mikono imetero. Ubwo yari afite imetero itatu z'uburebure. Urumva ab'icyo kigero. Kandi Samweli ni hariya mu gihe cy'umwami Dawidi wimye mu 1100 hafi 1100, abantu bagifite metero eshatu mbere y'ivuka rya Yesu. 1100 mbere ya Yesu abantu bamwe bari bagifite metero eshatu, nubwo bose batanganyaga uburebure bari bahari. Bari bahari. Amahe. Urumva ko uko imyaka yagiye igabanuka ishira, niko no kugabanuka kw'iby'Imana yaturemanye tuva mu buziranenge kwagiye kugabanuka. Imana yari yaduhaye 900 ngo irebe ko yahendahenda twibaze. Ariko hari yakwitangiriro gatandatu ku murongo waho wa mbere kugeza kwa gatanu, haravuga ngo kwibwira kwaba imitima yabitekereza ari kubiteka ryose. Haravuga ngo kuko batekereza ikibi, Imana iravuga ngo imyaka yabo izaba 120. Ibyo ryari isezerano ry'abazakomoka mu rubyaro rwa Nowa ko batazongera noneho kurama 900. Abazarenza 120 bazaraba ari abadasanzwe. Ariko ubundi 120 niryo rigiye kuba pwe de reference ngo umuntu akwiriye kurama imyaka 120. None se pase ubwo tuvuge imyaka nayo igendanye n'uburebure bw'umuntu, ko umuntu yagombaga no kuba muremure uko imyaka iba myinshi. N'ubu hariho barebare bafite nka metero ebyiri, ariko ugasanga ni bake cyane ukurikije uko bakagombye kuba bangana, ugasanga ni bake cyane. Kuko urabona metere eshatu y'icyo gihe mu 1100 mbere ya Yesu, noneho abangaba ba metere ebyiri b'igihe tugezemo nabo usanga ari abadasanzwe, kuko wakubwira ngo zana nka batanu muri Kigali ngira ngo ntiwabazana zuzuye bapimye, kuko iyo ufite metere ebyiri barakumenya kubera ari igitangaza ari bidasanzwe. Ariko icyo nshaka kuvuga ni uko imyaka 900 yo kurama Imana yari yageneye umuntu, Imana yabonye ko kurama uyibabaza itabyishimiye, ubwira ngo ati mbabaza ariko mu gihe kigufi. Ibaha 120 rero urebye isezerano ry'imyaka 70 ryanditswe hano muri Zaburi ya 90 ryaje igihe Abisirayeli ubundi bari bari kuva mu bunyage, niho ryatangiye gukora rya 70. Imyaka naho yatangiriye 70. Imana iravuga ngo 120 nayo ariyo kumbabaza ndayanze. Nibyo mbwiraga abantu, ndavuga nti mwitonde mwubaha Imana, kuko Imana ifite ubushobozi iyakuye ku gihe cy'iteka ryose igashyira kuri 900, igakora kuri 900 igashyira ku 120, igakora ku 120 igashyira kuri 70, yadushyira kuri 20 kandi bigashoboka cyane. Nubwo itabivuze ariko umuntu akarongora afite imyaka 8 agasaza afite 16, ibyo nabyo byaba ibyo ntibizagerwaho. Abantu ntibakomeza gukora ibyaha rero na 70 ni myinshi, izayigabanya kuko agasuzuguro k'abantu niko gatuma Imana igabanya imyaka yo kurama, agasuzuguro k'abantu. Kandi urebye mu gitabo cya Yobu aho bavuga ngo kubera gukiranuka kwa Yobu Imana ngo imwongerera imyaka 140 kongera kuyo yari afite ku minsi yo kurama, igitabo cya komantereho cavuze ibindi bitari muri Bibiliya, ko cavuze ko Yobu yageragejwe afite imyaka 62. Amara 140 amara 7 ageragezwa bamusahura burira mibabura yimazemo imyaka arongera amara 7 arwaye bishuti mu gitabo cya komantere. Ariko
ubwo ni 14 kongeraho 62 ibaye 76. None yo kuri iyo yaragezeho kubwo gushimisha Imana anesheje ingwe imwongera 140 kuyo yarafite byanditswe ara muri Yobu igice ca 42 ku murongo wa 16 kubera kwayishimisha urabona ko mu bituma abantu barama birimo no kubaha Imana mu bituma abantu bapfa vuba birimo no gusuzugura Imana kuko abakorinto ba mbere 11 Paulo yaravuze ngo igituma abantu begera umubiri wa Kristo uko babonye ngo nico gituma ngo benshi bapfuye kare ngo benshi bagira intege nke ngo abandi bakarwaragurika urumva ko intandaro yo kutarama ari ingaruka y'icyaha abantu rero bisuganije bakabyumvikana bakava mu byaha Imana yakongera ikabasubiza kuri ya myaka bifuzaga yaba yo kurama iteka irabishoboye niyo ngoma y'iteka yaba 900 nabyo irabishoboye ikabiduha igihe gito byaba 120 kayitugarura ko abantu bari gufata imyaka 40 urumva ko gukora neza kongera imyaka yo kurama gukora nabi kukagabanya imyaka yo kurama bibiliya byo irabyemeza neza ubwo akaba ariyo mpamvu rero bibiliya ivuga ngo za ntwari za kera ngabagabo banini barebare bari bakiri barebare bari bagikomeye kuko bari bari hafi y'ubuziranenge bwari butagira inkomyi n'Imana leta yarayigira 120 itari yayigira 120 bikomeye ari birebire aho rero niho abantu bashingira bavuga ngo ukubera ziriya ntwara abagabo barebare ngo kandi banini ngo babaye birangire ngo nibigaragara ko ari abakomoka ku bamarayika oya ntabwo bamarayika babyarana n'abantu kuko mu masezerano y'abamarayika ntibabyara nubwo bari babyawe n'urubyaro rwa Seti nawe nyina akiri muremure n'abakobwa ba Kayini bakiri barebare kuko bari babyaye Directema na Adamu na Eva ko kanya uburebure bwari bukiriho bwari bukiriho aha ubwo noneho rero abo bakomotse ku rubyaro rwa Seti n'abakobwa ba Kayini nibo bise ibintu by'ibihanyaswa ndetse by'imitima mibi kubera ya mbuto yo mu bakobwa ba Kayini irazigira imbaraga noneho ineshi y'abana b'Imana bose bahinduka abana b'abantu bo gucumura Imana iricuza ako pazi kubera iki usanga kamere mbi iyo muri Adamu arikunda kuganza kamere y'umwuka kugezana n'uyu munsi abagore barusha abagabo imbaraga iyo Satani yahereye ku mugore aba yasenye abasenyeye kuko urebye Adamu na Eva bari kumwe urebye ijambo ry'Imana bari kumwe igihe Eva yashikiraga ico Satani amuhereje ya nzoka Adamu yari ahari abura imbaraga zo kuvuga ngo siko Imana yavuze siko Imana yatubwiye kandi ahari ku ijambo ry'Imana riravuga ngo ahereza n'umugabo we bari kumwe ahereza n'umugabo we umugabo we ntiyavuga ati ko ukoze iby'Imana itategetse imbaraga zo mu mugore ziganza izo mu mugabo kuva kuri Eva zaganjiza Adamu kuva kuri Sara zaganjiza Aburahamu kuva kuri Rasheli zaganjiza Yakobo kuva kuri Esteri zaganjiza Ashwerusi kuva kuri Delila zaganjiza Samusoni nta hantu hagaragara ko umugabo yagize imbaraga zo kunesha umugore mu bigeragezo umugabo yahawe itegeko ariko imbaraga zubatswe mu mugore kuva kuri Eva zirakura zikagira imbaraga usanga iby'umugore akunda ari byo bikorwa mu rugo kurusha iby'umugabo akunda kandi usanga iyo abiwabo w'umugore bafashwe neza muri urwo rugo ariho haba amahoro nta gihe umugore si kenshi yishimira ko abaturuka ku mugabo bafatwa neza muri urwo rugo si kenshi ariko iyo abiwabo bafashwe neza wa mugore yubaha umugabo urugo rukagira amahoro rukagenda niko kuganzwa rero Rashera amaze kuvuga ati nutatunga biruha ndapfa yumvise gupfa kwa Rashera ari ikibazo no kubabara kwe biba ngombwa ngo kuri by'Imana idashaka ngo yubahirize acururutse umutima wa Rashera arabikora nico cagushije Aburahamu kuri Hagari nico cagushije Yakobo kuri Rashera nico cishe Ashwerusi kuri Esteri kugira ngo yice abantu bangana kuriya nico cishe Samusoni asebera imbere y'iteraniro ry'Abisirayeli ni ibyo byagiye biba muri ubwo buryo abagore bagira imbaraga icyo nakivuga mpagaze ku maguru yombi kurusha abagabo mu buryo bwo kuyobora urugo hari umugabo wajaga aravuga ngo wo muri Kongo muri Sud Kivu waja gucumbika ugasanga yicaye ku ntebe akunda kwicara ku ntebe ku muryango
bati none ko turi gushaka icumbi ko butwiriyeho akavanga umubaze nyirurugo nanje ndi umushitsi. Yashaka kuvuga ko imbaraga zicumbikira abantu ziva ku mugore zitabakumwe. Hanyuma pasi ubwo ni ukuvuga ngo ahura dusobanure neza yuko hariya uriya murongo cyangwa cyo cya gatandatu cy'itangiriro mu by'ukuri abamarayika atari bo baryamanye n'abana b'abantu. Abamarayika si bo baryamanye abana b'abantu, ni bene Kayini, abana b'Imana ni bene Seti. Voilà. Ubwo ni ukuvuga ngo abo kwa Kayini baje kuri abakobwa bo kwa Kayini bashatswe n'abahungu bo kwa Seti. Ebe bagira imbaraga n'uko byari biturutse cyane cyane ku bagore. Kandi abana ba Seti bari bibwiye ngo barongora bazabagira abana b'Imana nyuma, bisa naho avuga ngo nje ndi umupantekote ndakijijwe ngo ngiye kurongora umukobwa mwiza w'umwisilamu ngo nzamusengera none umuhindura umupantekote ukananirwa kumenya ko bagira ibitekerezo bihanitse kurusha ibya bapantekote, ahubwo azakujyana mu bisilamu. Muje murongora rero abo muhuje imyizerere kuruta kuvuga ngo nzabahindura nyuma. Niyo nama nagira abantu na n'uyu munsi. Ubwo rero kuvuga ngo rero kuba bahuye bamwe bakijijwe abandi badakijijwe cyangwa bamwe bubaha Imana abandi batabaha Imana, n'ubundi ya kamere yo muri Adamu ituma babyara abana babi babi cyane babi, kuko imbuto ikomotse ubundi umugabo atera inda ariko si ubyara. Narizo mpamvu usanga amaraso menshi yiganje mu ruhande rw'umugore, burya ni ugutwita iyo myaka akonsa akurera mu nda ye amezi 9 akanakonsa gufite, burya hari isano ufitanye na nyoko kurusha. Okay, icyo ni gihe cy'umutima nama. Icyo ni gihe cy'umutima nama cabaye Imana imaze igabanya imyaka yo kurama. Birarangira ibingaruka nono y'icacawe. Nuvuga ngo ubuziranenge yababuje gukora ku giti kimenyesha iciza ni iki, cy'ubwenge kimenyesha iciza ni ikibi, bakire babirengaho baracumura. Noneho ingoma ya kabiri yitwa ingoma y'umutima nama, Imana yabwiye urubyaro rwa Nowa ngo mwubahe, nabo barananirana ntibubaha, noneho bahitamo kugendera mu nzira y'ubugome. Imana iricuza icatumire mu muntu. Tugiye ku ngoma noneho, ingoma ya gatatu yitwa igihe cy'ubutegetsi bwa muntu. Ubuziranenge Imana imaze kurema Adamu kugeza ku gihe yakoreye icyaha, umutima nama kuva ku gihe Adamu yakoreye icyaha kugeza ku mwuzure igihe cya Nowa yubatse inkuge, noneho tugeze ku gihe Nowa yubatse inkuge kugera ku gihe cy'amasezerano ya Aburahamu. Nuvuga ngo rura rubyaro rwakomotse kuri Nowa, Imana yabategetse kubaha kumvira isezerano ryayo. Ariko hagati aho barigaragambya baratekereza bati kuko Imana iri ahantu twiyubakiye inzu y'amatafari ndende ikazamuka ikagera ku ijuru, twakwiyubakira izina rikomeye tukamenyekana ku isi yose. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana imanurwa no kureba iyo nzu. Bibiri iravuga ngo yari inzu ndende igihe cy'umunara wa Babeli itangiriro 11. Baravuga ngo twubake inzu izatuma tumenyekana, ariko Imana iravuga ngo aba bantu bavuga ururimi rumwe bagakoresha amagambo amwe bakabumvikanye kubaka iyo nzu, koko nta kizabananira icyo bazumvikanaho cyose bazagisohoza. Imana urubanza ibayobya indimi, batangira kuvuga indimi zitumvikana. Aho bari bagejeje barahagarara kuko batumvikanaga, umwe yatuma undi akazana ikitari cyo, ubwo umunara usigariraho. Na n'uyu munsi baracaje gusura ayo matongo y'umunara w'i Babeli hariya muri Irake mu gihugu muri Aziya, baracaje gusura niko amateka yerekana. Baracaje kuhasura uko bubatse ni kirekire carasenyaguritse kiracafite ibice bimwe, ni muri ubwo buryo n'ubwibone bw'abantu. Ndashaka kubaza mu bintu bitatu ahangaha. Muri iki gihe cya gatatu kireba nango n'ubutegetsi bw'abantu, ese kuki wavuze ko ubutegetsi bw'abantu niho hatangiye kubaho ikintu cyitwa iburyo bw'imiyoborere bwa uburyo bwo kugira ngo abakuru nabahe abo kwiyo abazabahe abazereka abandi nabahe abazabe barabandi nabahe, niho batangiye kubitekereza. Naho byatangiye kubitekereza kuvuga ngo rero iyi politiki iriho muri iki gihe cyane, naho yakomotse yo bango abakuru babeho abakurikiyeho abungirije, naho byari bikomotse ni muri rodi wabizanye ngaho
urumva ko bikaze rero birakaze cyane cyakabiri ese kirakina imana ivuze ngo aba bantu bahuje imvugo imwe n'amagambo amwe ibyo biyemeje bazabigera koko imana ishatse kuvuga ko bazagera mu ijuru koko aho bari bazagera ntabwo mpazi ariko bibiri iravuga ngo twiyubakira inzu igere mu ijuru kuko akenshi usanga tuvuga ko ijuru atari n'ahantu bafate kuvuga ngo wajyayo none imana irahamije ngo ibyo biyemeje bazabigera kuko bari kugera mu ijuru kuko imana ahubwo no kuvuga ngo imanurwa no kureba ntiyarebaga kwiba hose ese bari gushiraho fondasiyo bashira batangira amatafari ntiyarebaga ni imvugo y'imana yararebaga ariko nukugira ngo tubishikire twabana bato nitubwira ko umunara wajaga ku ijuru itwereke ko kutayigezeho nose ariko wagera koko imana irabivuze ubwo babitekereje bakavuga ngo bazabigeraho ngaho icya gatatu kirarebana n'indimi ese kariya k'imana ariho yabatatanije mu ndimi izi ndimi tubona ziri mu isi yose ni inkomoko ni hariya inkomoko ni hariya ubundi no mu rwanda ntabwo hari mu rurimi rumwe ntabwo hari indimi turere nuvuga ngo hari ikigoyi hari igiciga hari ikirera hari ikinyenduga hari igishi hari ikinyentango mbese izo hari na indubire y'ikigali none abo bose bavuga ikinyarwanda ariko ntabwo ariko ijambo ry'imana rivuga ryo ntabwo rivuga ikigoyi n'ikirera n'ikinyenduga rivuga ngo ururimi rwari rumwe n'amagambo amwe atari ukuvuga ngo indambara abandi ngo intambara oya nta ndimi nyinshi niza karere ntazari zirimo yari originale umwimerere kuba yo by'indimi rero biza kuba ikibazo ko ntizahindutse niza karere icyo gihe bari kubaka iyo zibiza ahubwo zabaye za zindi noneho umwe atumva ururimi rw'undi nk'amahanga yose uko bavuga igishinwa kiratini noneho iba inkomoko y'abantu kutumvikana y'amahanga yose iba n'intandaro yo kutumvikana abahuje bakajyana abandi bahuje bakajyana yego ubu inkomoko y'indimi naho ngaho aho ku munara w'ibabeli niho batangiye kutumvikana umugambi wabo urayoba kuki imana abakijijwe dore pasi ikibazo cyo kubaza ko mu isi hari itorero ry'imana ryubaha imana yego kubera iki izi aka kantu k'ubwonko yakozeho gatoya gatuma indimi zihinduka itahita ibigarura abakijwe ngo bongere indimi zabo mbega mpita mvuga icyongereza igifaransa icyongereza igiswahili ikilatini icyesipanyoro n'ibindi ubundi irabigarura mu gahe gato kugaragaza ko tuzagira ubugingo busha urabona nka petero mu nzu y'imbohe imana yamuhaye ubushobozi bwo kunyura ahadakinguye kwerekana ko tuzagira umubiri w'ubwiza udafatwa n'ibifite umubiri ni nko kutwereka gato ariko nizo ndimi ziragaruka igihe abantu bari gusenga nicyo cyagiye wumva ngo abantu ntibazi uko basenga ariko imana mu mwuka ikazana ururimi rusha kugira ngo bibere ikimenyetso n'igitangaza ku batizera uvuze gutyo hari abantu bagiye batwandikira ngo barashaka ko tuzaganira ku birebana n'izi ndimi zivugwa kuko hari abatabyemera babipinga vuba ngo ni oya kuba ikimenyetso cy'abatizera nshaka kuvuga ni uko iyo wize ukaba iri dogiteri mu ndimi mu cyongereza cyangwa uri dogiteri mu gifaransa kuko aya mafakirita arahari umuntu agahabwa ururimi rw'igifaransa akaruhabwa n'imana ntabwo washobora kubisubiramo ukoresheje ubwenge bize ku ishuri kandi avuga igifaransa kitavangiye kitagira ikosa kandi kiyobowe kuko indimi tuvuga ziba zirimo n'igifaransa njyewe nshu indimi ubwa mbere umubyeyi w'umukecuru i Bukavu muri 85 hari mu kwezi kwa 11 umubyeyi w'umukecuru wunamye yagenderaga ku gati turi gusenga arahaguruka avuga icyongereza avuga icyongereza haboneka uwo gusobanura ariko atanga ubutumwa bwiza bwubatse itorero ni ku kijiji twahadi kadutu muri Bukavu atanga ubutumwa bwubatse itorero abantu baratangara ati nanje wize icyongereza ku ISP Bukavu
arandusha ariko ubutumwa bumaze gutangwa birahagarara arabyibagirwa ako kamenyetso rero ari nubitwiye akabumbye ishaka kugaha rimwe buri yuganiye nawe usanga atazidime ariko yageza hiterano ririshushe byabi ry'igifaransa bya ati duhe message ubutumwa bw'Imana imwako kanya gato cy'iminota nka 25 akababwira ubutumwa bw'iby'Imana ishaka agasoza ariko akubwira ati mwino dukomeze tuganire ugasanga ntabwo igifaransa cyagiye yego ibyo bijya bimwaho yakabumbye biyabi mubaho Imana arazigumana nago zimuvaho zimuvaho kuko abikora mu by'Imana gusa Arinzi yuko iyo imuhaye ururimi rutari umugumaho oya irumuha igihe agiye gutanga ubutumwa ubwo aho kaburi kutwereka ngo ni ikimenyetso cy'uko Imana izadusubiza kuvuga ururimi rumwe mw'Ijuru none se yaziduhaye ko dukijijwe yagiduha kuzivuga zose wa iradutiza mu gihe twasenze burya iradutiza kuko biremera ko tuvuga izindi ndimi nubwo atari yo sije turiho ariko iradutiza urujye ubibona Okay, ubwo nuko uvuga ngo twa turi kureba inkomoko yo gusobanya indimi niba ari zingi zituri kubona mwisi koko abantu batumvikanaho. Igihe cya mbere uti ni igihe cy'ubutegetsi bw'abantu. Yego. Plato igihe cya gatatu uti ni igihe cy'ubutegetsi bw'abantu. Twagiye ku gihe cya kane. Igihe cya kane ni igihe cy'amasezerano. Cy'umuhamagaro wa Aburahamu. Kubera icyo yise amasezerano. Imana yamuha amasezerano ku bice 12 iramubwira ngo haguruka arahara ayo masezerano turebe itangiriro 12 kwiriwa tunarasoma se ni ngombwa Imana iramubwira ngo haguruka itangiriro 12 arahari umuhamagaro wa Aburahamu aravuga ngo Uwiteka yohereza Aburahamu ikanani Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so uje mu gihugu hari aravuga ngo nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzabe umugisha kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mwisi izaherwa umugisha amasezerano y'Imana amahanga yose twari tumeze kimwe icyo ni igihe cyo cya kane twinjiye mu gihe cy'amasezerano ku kiremwa muntu Imana rero iravuga ngo Aburahamu nzaguha umugisha haguruka noneho ngutandukanye n'abandi ngukure mu muryango wa so ngukure mu bwoko bwanyu nguhereke igihugu giye kujyamo ryasezerano Imana yaha Aburahamu niho hatangiriye kuvuga ngo hari ubwoko bw'Imana hakaba n'abanyamahanga muri iryo jambo abaheburayo ni inkomoko y'ubwoko bw'Imana kuko batandukanye n'Abisirayeli bagatandukana n'Abayuda turashaka kudusobanurira ijambo abaheburayo ninde Aburahamu niwe muheburayo Aburahamu niwe muheburayo kuko uturutse muri 350 hariya habaye ubwoko bwa borozi muri 350 nyuma ya Yesu mbere ya Yesu kuko turavuga kuri Aburahamu habaye ubwoko bwa borozi ngo bitaga ba Eberu kuri rasine y'iryo jambo niho haje gukomoka urubyaro rwa Tera ukomoka ku Baheberu noneho aza kubyara Aburahamu bisobanura ngo nukomoka mu rubyaro rw'Abaheberu nuba ngo Aburahamu kera yitwaga Aburamu Aburamu bisobanura iki Aburamu bisobanura ngo sekuruza w'amahanga noneho rero Sara yitwaga Sarayi icyo gihe bisobanura iki nyirakuruza w'amahanga noneho Imana igiye guhindura amateka yawo ni igihe cy'umuhamagaro kuko yamuhamagaye afite umugore niho yavuze ngo muri wowe kuko amahanga yose azitirirwa izina ryawe ubaye Aburahamu bisobanura ngo ubaye noneho kuva uyu munsi wa none sekuruza w'amahanga ariko mu izina ryawe akazahabwa umugisha niho umugisha winjiye icyo gihe yari sekuruza w'amahanga atarimo umugisha ariko Imana yinjizamo umugisha iravanga bazamukomokaho bose bazahabwa umugisha
Sarayi imwita nono Saraha, bisobanura ngo nawe mu izina ryawe ntukebaye nyirakuru z'amahanga gusa, ahubwo uzaba nyirakuru z'amahanga mu izina ryawe azahererwa umugisha. Niho rero ubwoko bw'Imana bavuze ngo haraba ubwoko bw'Imana akaba n'abanyamahanga. Ndashaka kusobanura akantu kumvikane. Ijambo umuheburayo ninde waryiswe bwa mbere? Uwabyise bwa mbere ni sekuruza wa Aburahamu, niko mvuze. Inde wiswe Eberu. Eberu niwe witwa umuheburayo? Ni komoko ya Aburahamu yakomotse. Ntabwo yitwaga Aburahamu. Yitwaga nde? Bitwaga ubwoko bwitwa ba Eberu. Aba Eberu ndabyumva, ahubwo nashaka kumenya iri jambo abaheburayo ni igiheburayo. Nuko bakoreshaga igiheburayo? Eh. Ni mpamvu bitwa ngo naba abaheburayo. Amahanga yose yarahwanye kuva kuri basekuruza Aburahamu, ariko kugeza kuri Aburahamu imaze kumutoranya n'umugore we, habonekamo ubwoko bw'Imana ikuye mu mahanga yose. Mukoresha ururimi rw'igiheburayo. Ariko turutse mu itangiriro, Adamu mu giheburayo, mu gifaransa bisobanura ngo ome, bisobanura ngo umuntu. Ni ukuvuga ngo kuki Adamu nabyo ari igiheburayo? Bigaragara ko Imana yabareremye abaheburayo bonyine. Aho tujya tuyibaza cyane, kuki Aburahamu Imana yamutoranije muri ayo mahanga yose ikayereka kandi bose bakomoka kuri Adamu, kandi Adamu nacyo ari igiheburayo? Ubwo rero amahanga yose ni ubwoko bw'Imana yaremwe n'Imana kuyikorera, ariko Imana isanga abantu ni babi. Iravuga ngo njanda kuramo bake ndebe ko naborora nkongera nkubaka ubwami bwanjye. Bose barayinaniye kuko igihe cy'amasezerano Aburahamu nawe ntabwo yakoze iby'Imana yamutegetse. Yamutegetse kuje Kanani ahuye n'inzara, ananirwa kubaza Imana ngo yihangane, ahitamo guhungira mu Egiputa. None igihe cyo kugaba ibitambo arabyangiza, amaze kubyangiriza Imana itanga isezerano ngo menya yuko urubyaro rwawe ruzaba abacakara, abaretwa mu gihugu cya Egiputa, kuko utubahirije isezerano. Aho kugira ngo uje mu gihugu naguhaye ngo habaye inzara urahindura. Nubanga amasezerano y'Imana aba yakomye mu nkokora. Ariko kuko Imana yari yatanze isezerano ngo nzakugira sekuruza w'amahanga, Aburahamu amaze kuro afite Sara barabyara, babyarahaga nani Ishimayeli. Aburahamu yari afite Sara ari ingumba, nani Sara niwe watumye Aburahamu atambikira aja kurongora umuja, kubwo kwanga kubabaza umugore we Sara n'imbaraga z'abagore. Nizo mpamvu yakomotsweho n'iriya miryango uko ari itatu: umuryango w'aba Isimayelite, umuryango w'Abisirayeli, umuryango w'Abamidiyani. Iyo miryango yose ikamukomokaho kuko yagize abagore batatu nyine. Iyo miryango yose rero intambara nuko irwanira Palestine, ariwo murimo wasezeranijwe Aburahamu ko ari Kanani y'isi. Noneho bose barekarama ko bamuvukaho baburana ko bavuka kuri we, bakavuga ko bafite uburenganzira kuri uriya murima wa Palestine, bakawurwanira bose n'uwabo. Mu mategeko y'ubutegetsi bw'isi ya leta Abarabu bagatsinda, ariko ku isezerano ry'Imana rivuga ngo ntabwo umwana w'inshoreke azaraganwa n'umwana w'isezerano, bakagendera ku isezerano rya kera. Igihe cya kane, igihe cy'amasezerano kirangirika, igihano baba baretwa mu gihugu cya Egiputa. Ubwo dusoreza ahangaha ku gihe cy'amasezerano. Aya masezerano Aburahamu ahawe mu kiriya gihe ni nayo n'uyu munsi itorero rihagazemo. Niyo n'uyu munsi, kuko yashushanyaga ubundi itorero ryagize ishusho ry'igicucu cy'ukuri kwari kugiye kuzahishurwa kuva mu ngo bya Edeni. Urabona Adamu na Eva mu buryo bw'umwuka burya bari itorero, kuko kiriya gitambo cyo kugira ngo babone umwambaro w'impu babambike, Imana ikabakoreraho Pasika, kwari ukugira ngo bacungurwe.
uko gucungura rero kwakorwaga na Kristo akigendera mu izina rya Melikisedeki nk'umutambyi ukomeye kandi wisumba byose utagira itangiriro yabaga ari kumwe nabo. Ubwo noneho rero Imana yongera kugeragereza itorero kunkuge n'inkuge nayo n'itorero. Imana irongera igeragereza kuri Aburahamu kumuhamagaro we naryo n'itorero. Imana dondo igiye kwinjira none mu gihe cy'amategeko mu gihe cya Mose. Abisiri nabo nitorero ndaryo nitorero byanditswe mu ku ibyakozwe n'intumwa 7:30 turabyita itorero cyangwa igishushanyo cy'itorero ni igicucu cy'ukuri kuzahishurwa ritaraba. Ariko kuko ryari rihishwe bibiri tubwira ko ryavutse ku munsi wa Pentecote ntabwo bibiri tuvuga ko ryabayeho ku munsi wa Pentecote ubwo ryavutse umwana uri mu nda ahari akagira igihe cyo kuvuka umwuka wera rero ugaragaza umunsi wa Pentecote w'ukuri itorero riravuka. Okay, pase reka dusubikira ahangaha kuri iki gihe cya kane ngira ngo abakunzi badukurikira muri kugenda mujijwa kuri byinshi cyane kuko ubu ni uburyo bwo kumenya Bibiliya uko tugenda tumenya ibi ngibi ni nabyo bizatuma usubira inyuma wajya gusoma rya tangiriro igice cya mbere cya kabiri ukumva urabyumva wajya ku cya gatandatu iby'abamarayika iby'abana b'abantu baryamye n'abana b'Imana nabyo ugahita ubimenya wajya ku gice cya karindwi n'icya munani cya cyenda ukamenya ibyo kugabanyirizwa imyaka ku mwana w'umuntu ikabije na 20 nabyo ukabimenya wajya mu cya cumi mu cya cyenda Nowa mu nkuge byose ni ukuvuga ngo turi kwiga Bibiliya ahangaha navuga ngo tuba turi gucukumbura Bibiliya hanyuma pase ni ubuhe butumwa wagenera rero abadukurikiye ukurikije ibi byiciro bine cyangwa se ibi bihe bine twize igihe cy'ubuziranenge igihe cy'umutimanama igihe cy'ubutegetsi ndetse n'igihe cy'amasezerano icyo nagira inama bene data batwumva mu mahanga yose ni uko icy'Imana yakubwiye ukigumaho ugume ku isezerano rya Yohawe n'Imana kuko kuva mu masezerano nicyo cyagiye gituma ubwoko bw'Imana buzibira bukangirika guma ku isezerano Imana yaguhaye guma ku ijwi Imana uko Imana yaguhamagaye na Pawulo yaravuze ngo uko Imana yaguhamagaye ngo ariko uguma abantu bicwa no kuva mu masezerano yabo n'Imana na nico cangirije ubwoko bw'Imana kugeza uyu munsi wa none ya murakoze cyane hanyuma abantu benshi bagiye bagenda batubaza ibibazo ariyo bagukeneye watanga adresse zawe ni pasere mpaza ibirego Pierre nimero ya WhatsApp ni 0786696620 0786696620 naho igendanwa ni 0783 4070 0783 4070 murakoze Imana ibahe umugisha kubwo gusobanukirwa ijambo ry'Imana naho ubutaha dusengere Mana turagushimiye urakoze kubwo ijambo ryawe ndasabye kugira ngo rigere kuri benshi kuko uberaho zicarimwe ijambo ryawe rikomeza imitima yabera baba badatuye mu bihugu bimwe mu mahanga yose kuko ari isezerano ryawe ngo tugende mu mahanga yose nkuko isezerano ry'ubutumwa bwiza rimeze duhindura abantu kuba bigishwa bawe mu izina rya Yesu ndagushimiye kuri abageraho Mana haba mwihishurirwa haba mu ijambo ryawe basoma kugira ngo babashe guhinduka bagane inzira y'ukuri mu izina rya Yesu amena. Turagushimiye nshuti muvandimwe warubanye natwe muri iki kiganiro Imana igumisha cyane kandi ikomeza kubaka ubuzima bwawe ndetse isubize kwifuza ku mutima wawe ishoreresha ijambo rya bimenyetso bikomeye kuri wowe mukomeze kugira ibihe byiza kiganiro nakagaruka shalom shalom shalom. Yesu nifuza kubimishurira.